dukwiriye kuba rero tukaba abantu b'umumaro tukagirirana umumaro kuko uyu munsi nkenge wenda karose nkeneye umuntu ngirira umumaro sinagize data ngo andere yewe naho mvuka wenda bose barabamaze barashize keretse shangazi nawe namubonye ejo bundi nawe mubona agenda kuko aba nawe yarokotse kuko yabaga mu mahanga urupfu rutagutwaye muri 94 ntacyo uzaba hazaza ibihurura hazaza ibikomeye hazaza bishwe hazaza abagambanye hazaza abaguhiga ariko humura nubwo hari abantu bakikurwanya ariko humura keneye ubuzima bagiye bagikeneye imibereho bagiye bamwe bagikeneye bagiye bagikeneye kuturera bagiye bagishaka kugira ngo habe iterambere ariko abishi babanyaga ubuzima ariko turashimira Imana yuko ntabapfira gushira we unkurikiye wararokotse Imana niyo yakurokoye Mambo dusomye ijambo rivuga ngo nuko Abiyatari abwira Dawidi ati Sawuli yisha abatambyi hari umutwaro mvuye ku mutwe numvaga nimpfa ntarabona shangazi basi ngo mubone amaso ku maso naho we yabatanyemeye basi we numvaga mpfuye ntabonye shangazi basi ngo mubone kuko giye nakabonye data sinamubonye Igiye nakabonye nyogokuru sinamubonye igiye nagakuze nkuriya mu muryango sinabibonye nahise numva ko genocide kirangira nanashimira shangazi shanga aho uri birashoboka yuko uyu munsi uri kure yanjye bitewe ariko shanga wumve kuri umwe mu bantu bongeye kuntera imbaraga shanga umve kuri umwe nari mbonye ryanyibukije ibyo bajyaga bankubita hari ukuntu wanyuraga ku muntu ngo dore karakayoka kumva hari ubuzima Yesu yajya duha ndabyibuka uko bibutse cyangwa se uko abaye kwibuka abacu cyangwa se abazize genocide yakorewe abatutsi nge haba muri ngewe ikintu bita intimba nibe nabandi ariko nge ngira intimba ikomeye ku ruhande rwanje kuko kuyisobanura biragoye gusa akantu nashimiye shanga ahuri umve ko ntabwo turi twenyine abacu baragiye shanga barabishe barimo munzi butso zitandukanye ariko ubwo namenyagaho data yaguye nkamenyaho yaguye shanga nahise numva basi nge nubwo isitanyemera nubwo ataba undunyemera ariko numvise nduhutse umutima shoboze dukwiriye kwitanaho ntabwo dukwiye gusenyera umugozi umwe dukwiye kwiyubaka dukwiye kubaka igihugu cyacu kandi dukwiriye kugera ikirenge mu batubanjirije muri aba bapfuye bazira ubwoko kandi tukaba intware kuko ni igihe cyo kugira ngo tube intware Yemerera nongere ngusuhuze wowe nshuti yacu wowe ubana natwe mu biganiro ndetse n'amakuru atandukanye ajyanyura kuri Carlos TV turashimira Imana yo yaturinze kandi yaturokoye
kandi turayishimira kuko iki dutije ubuzima ikibashije kutwongerera imbaraga kuko muri iki gihe ni igihe twumva dushaka kugira ngo natwe twiyubake twibuke twiyubaka kuko ni igihe cyo kugira ngo twiyubake kuko hari ibihe runaka twaciyemo tuburiramo ababyeyi tuburiramo abavandimwe tuburiramo inshuti tuburiramo abaturanyi tuburiramo abaturera tuburiramo abanyogokuru tuburiramo basogokuru tuburiramo ba papa tuburiramo imiryango rero ndihanganisha imiryango yose yabuze abayo muri mata 94 1994 wari umwaka w'amaraso wari wa mata ariko kubwabishi uhinduka amaraso rero tunashimira Imana yera kuko irushijeho kutwongerera imbaraga kandi kaduha ukundi kumenya kuko muri iyi si bidusaba gukomera turakomereka twarakomeretse yewe turacyanahura n'ibidukomeretsa ariko nshuti zanje zarokotse genocide yakorewe abatutsi nimumfashe nimuze dutere imbere kuko igihe kira icyizere kirahari cyo kugira ngo Imana iyo mwijuru itubere inkingi kuko nta wundi twakwegamaho nta muntu numwe twashobora kwegamaho ariko bene data ni igihe cyo kugira ngo turebe ko basa bacu batuvuyemo tubakunze tukibakeneye tugishaka kubumva tugishaka kugira ngo natwe batwite abantu basi ni igihe cyo kugira ngo tube intwari be kuba barasize ibigwari ahubwo mbega aho bari baruhukire mu mahoro bumve yuko basize intwari reka tubanze dusenge undi dukomeze mwami Imana uri Imana y'ibifite imibiri byose uri Imana itanga kwihangana kubabuze ababo ndetse bagiye bakibashaka bakibakeneye ndagira ngo nyakubawe Imana muri iyi minsi ijana turimo yo kwibuka uhe abantu bose barokotse genocide yakorewe abatutsi ubahe kwihangana abafite imitima ishenjaguritse kubera ababo ubashe kubasana imitima yabo Kristo ni wewe ujya wunga imitima rise w'impfubyi urumugabo w'abapfakazi reka utwunga imitima yacu ko dufite agahinda dufite umubabaro ariko turagusabye kugira ngo ubashe kugira icyo dukorera ngaho turengere kandi ufashe buri wese uri mu bibazo wite kubafite umubabaro ugira icyo ukorera bera tubigusabye kugira ngo nanjye akakanwa ushyigikire kugira ngo ibyo mvuga byose ubishyigikirishe ugwaneza bwawe urakoze mbisabye mu izina ryawe Yesu Kristo amen. Ya ubwo rero nasabaga reka tubanze dusome iri jambo ry'Imana muri Samweli gitabo cya Samweli cya mbere ibice ni 22 ku murongo wa 20 wenda dusome na rimwe ravuse ngo nuko Abiyatari abikira Dawidi ko Sawuli yishe abatambyi b'Uwiteka. Dawidi abwira Abiyatari ati urya munsi ubwo narebaga Dowegi umunyedomu namenye ko atazabura kubibwira Sawuli abo mu rugo rwaso bose ni je bahowe
gumana nanje umura kuko uhiga ubugingo bwanje ari ariwe uhiga nubgawe nubana nanje ntacyo zaba tujye ko ganira ijambo rifite umutwe cyangwa intego ivuga ngo humura ntacyo zaba urupfu rutagutwaye muri 94 ntacyo uzaba hazaza ibihurura hazaza ibikomeye hazaza bishwi hazaza abagambanyi hazaza abaguhiga ariko humura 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 nubwo hari abantu bakikurwanya ariko humura shamura vuse ngo ariko umwe mu bahungu ba Ahimeleki kuri 20 nukuvuga ngo uyu ni Dawidi numutambyi bita Abiyatari uyu Abiyatari yajeje kubikira umugabo bita Dawidi ahanga twibukiranye ko Dawidi ntabwo yari yima ubwami ntabwo yari yajya ku ngoma abikirwa na Abiyatari yuko Sauli yuko uyu Sauli yishe abatambyi b'Uwiteka bundi iki gihe mbega kibi gihe kitwibutsa ko abacu nubwo batuvuwe batuvuyemo badukuwemo bagiye nta cyaha bakoze bagiye nta muntu bahemukiye bagiye bazira ubwoko kandi ubu bwoko sibo baburemye sinabo babwihaye ahubwo bo ubwabo bagiye bagikeneye ubuzima bagiye bagikeneye imibereho bagiye bamwe bagikeneye bagiye bagikeneye kuturera bagiye bagishaka kugira ngo habe iterambere ariko abishi babanyaga ubuzima ariko turashimira Imana yuko ntabapfira gushira we unkurikiye wararokotse Imana niyo yakurokoye mpamvu dusomye ijambo rivuga ngo nuko Abiyatari abwira Dawidi ati Sauli yishe abatambyi b'Uwiteka iki ni igihe cya Sauli n'Abisirayeli ahanga Sauli yari amaze kwica abatambyi bose b'Uwiteka kuko uyu bita Sauli nubwo yari umwami w'Abisirayeli niwe mwami ubwoko bw'Abisirayeli bwabanje gutunga ni gihe Abisirayeli basabaga basabye Imana umwami barayibwira bati nyakubaho Imana turasaba mudusabira Imana natwe duhe umwami noneho igihe basabaga umwami babivuze biba ngombwa yuko Imana nayo yumva aribwo yabahaga uno mwami bita Sauli. Sauli ayobora imyaka ingahe 2 amara imyaka 38 yose Imana aramuciye. Ahanga twumvikane ko Dawidi yari ari mu kibazo cyo guhangana na Sauli. Ubundi iki kintu bitihangana turashimira leta y'ubumwe y'u Rwanda kuko yakuciye ikintu bitamoko kumva ko turi ubwoko bw'Imana twese abanyarwanda turi ubwoko bumwe turi ubwoko bw'Imana icyakora iyo tugeze mu minsi 100 yo kwibuka abacu yo kwibuka abazize genocide yakorewe abatutsi nasaba uwariwe wese kugira ngo mbega muri twe habemo imbabazi kuko twarahemukiwe bamwe turerwa nabi dukura nabi bamwe nitwiga kubera kutagira imiryango abandi ntitwabona ababyeyi turakura ariko turavuka bapfuye bamwe tukiri bato tudafite ababyeyi tumenye ubwenge dusanga ababyeyi bacu barishwe barapfuye ndetse binatuvira mu buzima bubi butumye tubaba turibo ariko ahanga Dawidi abwira Abiyatari aramubwira ngo Dawidi Dawidi abwira Abiyatari ati
urya munsi ubwo dowege nari mbizi ko dowege atari bucece mbega hagiye muri kigihe habaho iki gihe cya muri 94 habayeho ba dowege bagiye bagambanira abavandimwe bagiye bagambanira abishwe kuko ba dowege n'ubu barahari ba dowege batishimira amahoro ba dowege batishimira ibyiza ba dowege bariho ariko ndasaba uwo ari we wese warokotse wacitse ku icumu aba mbega iyubake gira kwiyubaka shaka uburyo cyubya intwari kwaba bacu abacu badukuwemo bagiye tukibakunda bagiye tukibakeneye bagiye tucyumva ko mbega ugikurura ubuzima umve yuko bagiye ariko bakeneye n'ubutwari bwawe bakeneye ubutwari bwawe bakeneye ko wiyubaka bakeneye kutera imbere bakeneye wowe wasigaye warokotse inkota warokotse uru rupfu wavuye mu mirambo witwarwa n'agahinda wiheranwa n'agahinda ahubwo imbere ni heza imbere ni heza kuko aba bacu batuvuyemo bakeneye kugira ngo barebe ko turi intwari bakeneye kugira ngo tubyare tworore mbega tu miryango isubireho turashimira leta y'ubumwe yaduhaye agaciro yongeye yubakiye abapfakazi yishyuriye abana bariga no kuvuga ngo isave iwacu hari umuryango bita duhozanye no kuvuga ngo iyi miryango yagiye iboneka yo gufasha abantu bose abantu barokotse genocide cyangwa se bacitse ku icumu rya genocide no kuvuga ngo aba mbega turashimira leta yuko itatereranye abantu bose bahuye n'ikibazo cya genocide no kuvuga ngo tujye dushimira n'Imana duhaye ubuyobozi bwiza tujye nubwo wenda ngo ntabyera ngo de ariko uko biri kose turashimira leta y'ubumwe itara dutereranye itara tugiye kure leta ikomeje kuba yubakiye abapfakazi nacyo namashimwe ni ikintu tugomba kwiyubaka tugashimira Imana kuko itaratumye natwe twicwa muri 94 yagira ngo dutere imbere tugere imbere mbega natwe tugiraho tugera uyu munsi uteri namwe mwene data warokoze genocide unyemerere utere intambwe ushaka ikintu gituma abacu batuvuyemo bagira ibyishimo bene da ntimuzibwire ko upfuye burya utashye aba bacu barapfuye kandi bapfa nubwo bishwe nabishe ariko ntacyabakoze kuko barishwe bicwa ntawe banga bicwa ntawe bariganije bicwa ntawe ntawigeze wenda ntawe bahemukiye mbega mu bundi buzima bivuze ngo rero twiteguye kuzabasanga mu ijuru baradutegereje bari mu ijuru kwa Jabiro baradutegereje badutegereje igihe tuzaba igihe itorero rizata igihe itorero rizazamurwa abera tuzabasanga mu ijuru abacu tuzongera tubabone amaso yacu azongera abone ababyeyi bacu bagiye amaso yacu azongera abone abavandimwe bacu bagiye amaso yacu azongera abone intwari zatwaranye zapfuye zizira ubwoko kandi atari bo baburemye bene data nagukangurira wowe unkurikiye kugira ngo wowe ugumane nanjye kwe Dawidi yabwiye Abiyatari aramubwira ngo Dowegi umunyedomu namenya ko atazabura kubibwira Sawuli ye ubwo rero no kuvuga ngo uwo ari we wese wireme mikizere kuko ikizere kirahari kandi ntago ntacyo tuzaba kuko dufite leta nziza dufite leta y'ubumwe bw'abanyarwanda irakomeje kandi tubereye maso no kuvuga ngo byanze bikunze turacyafite ikizere kirahari
nubwo ibidu ibitugora ibitubabaza birahari ariko ijambo ry'Imana ryavuze ngo gumana nanjye umura ntacyo zaba kuko uhiga ubugingo bwawe ni nawe uhiga ubwanjye ni ukuvuga ngo byanze bikunze uyu munsi yo tutagira leta y'ubumwe wenda ngize impfubyi itwiteho ntabwo tuba turi abaturi bamwe ntitwari kuba abagabo abandi ntabwo twari kuba tukiriho kubera yuko habaye ibihe byinshi ndetse ibihe bikomeye bibabaje ndabyibuka genocide ikimara kurangira wenda nge sinagize amahirwe yo kwiga bitewe n'ubuzima kuko nase n'umuntu wikubita muri koma ari naho njya mvugira ngo nawe habaye ikintu cyo kumva ko nanze Imana bitewe n'intumbi nabonye cyangwa se abantu bapfuye bishwe no kwicwa nahise numva ko mbaye kare mutima n'ubwenge bwanjye biragenda so nsa n'umuntu wongeye gufata imbaraga nyuma aho nkirijwe wenda narakijijwe ariko nabwo numva ndacyaremerewe nari mfite ikintu cy'umutwaro munini cyane numvaga nta burenganzira bw'ubuzima ngifite numvaga nta kizere nkifitiye ariko aho ngumije kugendera habaho kwibuka nko kwibuka iyi gihe cyo kwibuka kigeze nkunda kumva zino ndirimbo za Munyanshoza Dieudonné iyo bigeze kuri mibirizi akaza muri kuri Nyanza Butare zindirimbo ziranyubaka numva ko haracyari icyizere ari icyizere cy'ubuzima kandi icyizere kirahari bene dareka mbabwire buriya ababishe bari bazi ko ubuzima burangiye ubuzima bw'abatutsi bari bazi ko burangiye ariko nta bapfira gushira turacyahari turahari kandi nzi neza cyane numfasha nkagufasha twese tuzajya imbere kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo bibe bityo mwene data iyo usomye Filimoni wenda reka tuhasome usanga ijambo ry'Imana ubundi uyu munsi ari abantu benshi bajya bazi ko wenda iyo dusomye Filimoni igice cya mbere ko ku murongo wa 20 aravuga ngo be bityo mwene data nkubonemwo umumaro mu mwami wacu unduhure umutima muri Kristo no kuvuga ngo dukwiriye kuba b'umumaro dukwiriye kugirirana umumaro bene data reka mbabwire keretse ikintu satani yazanye mu mitima y'abantu yo cyo kuryana ariko ubundi gihe genocide kirangira numvise nshaka kugira ngo tugirane ubumwe iyo nubiyomenye umuntu nkamenya ko yacitse ku icumi mba numva yaba inshuti yanjye mu mutima wanjye mba numva yaba inshuti yanjye kuko hari akantu kamwe nabonye igihe cy'intambara y'94 igihe cy'intambara ya 94 kiriya gihe cyari igihe gikomeye hahigwaga umuntu bita umututsi uri cyo uri wewe rwenda ruba uruhinja rukivuka ababishi baramuhigaga ndabyibuka ko ariko nubwo habaye guhiga no gusubiramo kuko barishe bahiga bari mu mashyamba bahiga bari bishe mu masaka bahiga bari mu myobo bahiga n'abari mu maprafo wenda ranu runaka bajya babahungishiriza bamwe babahisha kuko nubwo hari abishi bicaga ariko hari na miryango imwe yaba itarahigwaga mu byagihisha bacitse ku icumu cyangwa se abatutsi no kuvuga ngo ariko murabizi ko nyuma habaye isubiramo noneho bajya guhiga no mu mazo ya bamwe na bamwe y'abahutu kugira ngo barebe ko mbega nyine babagira no kuvuga ngo rero uyu munsi
igiye kirahari cyo kwibuka bacu bazize genocide yakorewe abatutsi ariko hari n'igi haracyari n'ikizere cyo kwiyubaka tukiyubaka mundi kwiyubaka bivuga kwisubizamo imbaraga ndetse no kwibuka ibyabaye tukumva ko bitazanongera buri umaze kwibuka ko habaye bibi ari kuri mutsingira ibyiza nukuvuga ngo bigutera imbaraga nk'ubu mu minsi yashize leta yacu y'ubumwe haje vision 2020 abantu batwimiriza imbere kuzagera ku majyambere tunashimira ubuyobozi bwacu leta yacu Rwanda nyakuwa perezida wa Repubulika yatuba ari hafi y'abaturage numubyeyi mwiza kuko niwe utumye twe nabandi buri wese yaba umunyarwanda umbego wari wese aragenda kumva ko numunyarwanda ndu umunyarwanda undi umaze kwiyumvamo ko icyo wari cyo nicyo waziraga wenda hata ubu wenda atakiri ikandamizwa uyu afite izuru rirerire uyafite ritoya uyu nguyu ni inzoka uyu ni iki niki mbega kuba ubuyobozi bwacu bwaragiye iki kintu bukagica kuko murabizi ko mbere yuko habaho icyo bita genocide yakorewe abatutsi habayeho ubwoko bumwe bwavugaga ngo na ni inzoka habayeho ubwoko bumwe bwahoraga bugifitiye ishyari abatutsi gasanga umuntu muraturanye ariko arahora yumva yuko agufitiye ishyari bitewe n'ukugezwe n'ibyo ugezeho cyangwa se we wahinze we yahinze cyangwa se yanadeshye ya mbega ntabikora cyangwa bikora nabi ariko kuko uyu mututsi yahinza keza none ugasanga habaye ikintu cy'ishyari aricyo cyavuyemo genocide cyabyimbye kiragenda kivamo inzangano zikomeye kizamo no kuvamo kiza kuviramo imbaga nini nyamwishi imbaga nini cyane y'abatutsi yishwe izira ubusa izira ubwoko rero uyu munsi ijambo ry'Imana ryavuze ngo bibe bityo mwene data nkubonemwe umumaro muri nkubonemwe umumaro mu mwami wacu unduhura umutima muri Kristo dukwiriye kuba rero tukaba abantu b'umumaro tukagirirana umumaro kuko uyu munsi nkenge wenda karose nkeneye umuntu ngirira umumaro sinagize data ngo andere yewe naho mvuka wenda bose barabamaze barashize keretse Shangazi nawe namubonye ejo bundi nawe mubona agenda kuko aba nawe yarokotse kuko yabaga mu mahanga nawe namubonye ejo bundi ariko gusa turabishimira Imana nabyo nibyagaciro kuko yaraje ubwo twari kurwibutsa tugiye kwibuka abacu aho bashyinguye numvise niyongeyemo imbaraga anyereka aribwo twajyaga no kureba aho nyogokuru nawe yashyinguwe numva ndaru mu mutima numva hari ikintu kinini kivuyemo numva hari ikintu hari umutwaro mvuye ku mutwe numvaga nimpfa ntarabona Shangazi basi ngo mubone amaso ku maso naho we yabatanyemeye basi we numvaga mpfuye ntabonye Shangazi basi ngo mubone kuko giye nakabonye data sinamubonye igiye nakabonye nyogokuru sinamubonye igiye nagakuze nkuriya mu muryango sinabibonye nahise numva ko ariko mbonye Shangazi nahise numva ko ari igitwa umutwaro uremereye umvuye kuho uraturwa ubu rero iyo tugeze mu gihe cyo kwibuka nanjye ndumva noneho nibuka abanjye nk'umuntu noneho uriho kandi mfite
numbiri imbere ndumva numbiri imbere aho kuza ndumva mfite none icyo kurwanira ko mbereho nabagaho munyogo kurwanyitagaho yajyaga wajyaga yajyaga nsa ambira ati iwanyu reba ndabyibuka intambara ikirangira cyangwa se genocide ikirangira nanashimira shangazi shanga aho uri birashoboka yuko uyu munsi uri kure yanjye bitewe ariko shanga umve kuri umwe mu bantu bongeye kuntera imbaraga shanga umve kuri umwe ejo bundi munkorera anniversary nibutse ko nanjye noneho nakagize umubyeyi ubundi no intambara kuva genocide yaba nabagaho nguruka ntagira umuntu nyitaho ntagira uwo mbabara ngo ambwire ngo humura ntagira umuntu wambwira ngo ahubwo aho nkubise bati uyu nuwo kwa runaka n'ubundi nakaki aka mbega reka mbabwire basi ikintu cyo gukomeretsanya abantu hari igihe ubwira umuntu ijambo bamwe numvise ejo barimo bakomanta ngo ku ijambo nababariyeho ritumana narikoraho nari mbonye ryanyibukije ibyo bajyaga bankubita hari ukuntu wanyuraga ku muntu ngo dore karakayoka kumva ni igitsika mutima ni ikintu kibabaje ni ikintu kitumye noneho nakwibuka ko bari kunyita inzoka nyamara nta muntu n'umwe mfite numva n'undi mubabara nanone kandi nareba umuntu ndi butakire nkabibura umunsi umwe nageze kubabara numva nanajya kwijugunya muri Nyabarongo nari ndi Kigali inahani Kigali ubuzima bwari bwancanze nibuka ko aho narerewe nta munezero nigeze magirira n'ubundi ntawo kunabaga wenda nicuruza ubuntu bwa restora kugira ngo ndebe ko nabaho noneho ariko ndashimira Imana wenda twasomye ijambo ry'Imana rivuga ngo bibe bityo mwene data ubonemo umumaro mu mwami wacu ubonemo umumaro mu mwami wacu unduhura umutima muri Kristo mu buzima hari ubuzima Yesu yagiye dupangira hari ubuzima Yesu yagiye aduha ndabyibuka uko bibutse cyangwa se uko abaye kwibuka abacu cyangwa se abazize genocide yakorewe abatutsi nge haba muri nge w'ikintu bita intimba nibe nabandi ariko nge ngira intimba ikomeye ku ruhande rwanjye kuko kuyisobanura biragoye gusa akantu nashimiye shanga ahuri umve ko ntabwo turi twenyine abacu baragiye shanga barabishe barimo mu nzibutso zitandukanye ariko ubwo namenyaga aho data yaguye nkamenya aho yaguye shanga nahise numva basi nje nubwo isi tanyemera nubwo hataba undi unyemera ariko numvise nduhutse umutima numva noneho mfite icyo kwibuka mfite noneho kwibuka numva uko uku kwezi kuzajya kugera nanjye mfite icyo kwibuka ubu rero ndi kwibuka famiye noneho ndumva ndi mu kwibuka famiye kandi numva nshaka kuba umugabo namwe mu nkurikiye mwarokotse genocide yakorewe abatutsi mumfashe twibuke tubabagabo ni tubabagabo kuko aba bacu bagiye bagira ngo tubabagabo bagira ngo nubwo badusize ntibadusige mu matongo oya koko habaye ikintu bita gusenya gusahura hari habaye kwica gusahura no gutwika no gusenya ibi bintu byarabaye rero ndagira ngo
wowe unkurikiye reka twigirire cyizere twumve ko nubwo abacu ubuzima bwagiye ariko ntabwo bwazimye kuko baradusize turari ku bwabo niyo mpamvu rero hariho kwibuka abacu nkuko ijambo ryavuze ngo bityo mwene data nkubonemwe umumaro muri Kristo undura umutima dukwiye kuruhurana imitima wowe wenda ufite ubushobozi ugasura imiryango irimo ijegajega ifite intege nke mu buryo bw'imibereho ko ari imiryango yiciwe ndetse itafite nibyo kurya tafite aho kuba rero iki ni igihe cyo kwibuka ariko abaho no kugira ngo aba bantu tubasure aba bantu badusure mudusure kuko abantu turakomeretse turababaye dufite agahinda rero abafite ubushobozi dukwiriye kwitanaho ntabwo dukwiye gusenyera umugozi umwe dukwiye kwiyubaka dukwiye kubaka igihugu cyacu kandi dukwiriye kugera ikirenge mu batubanjirije muri aba bapfuye bazira ubwoko kandi tukaba intwari kuko ni igihe cyo kugira ngo tube intwari ni igihe cyo kugira ngo tugire ikintu kinini twumve ko aba bapfuye bitanze kubwo bamenye amaraso ariko nubwo bamenye amaraso dukwiye rero abana babo twe basize n'abuzukuru babo dukwiriye kuba urumuri rumurikira isi dukwiye kuba urumuri rumurikira isi ikareba tukaba icyigisho cyiza tukaba intwari kuko ubutwari buraharanirwa ni ukuvuga ngo ubutwari buraharanirwa niyo mpamvu rero wowe unkurikiye ngendeye ku ijambo ry'Imana bivuze ngo wewe bityo mwene data nkubonemwo umumaro mu mwami wacu ndura umutima muri Kristo Yesu dukwiriye kuba inkingi za bene data bajegajega kandi abatwishingikirijeho bose baka tukabagirira umumaro ubundi muri ubu buzima muri iyi minsi ijana ndetse muri iki cyumweru cyo kwibuka ndagira ngo uwo ari we wese nubwo akazi gakomeje nubwo imirimo ikomeje koko ariko buri wese gira kwibuka kandi kwibuka ntibireba aba biciwe gusa birareba umunyarwanda uwo ari we wese ko ari igihe tugera muri iki gihe ugasanga abantu bamwe hari abatabyumva neza bakumva ko bakwiye kwibuka ari abantu nyine biciwe ariko no turi abanyarwanda dukwiye kwibuka dufatikanije kuko ibi byabaye tukanaharanira kuta ko bitazongera kubaho kuko nibwo bumutwari dukwiye kuba abanyarwanda bafashanya dukwiye kuba abanyarwanda bungana imitima kuko ni igihe Imana idutije ubuzima kugira ngo tugirane umumaro tuzaza nzaza mbaho ubuhamya bwa bw'urokoka ryanjye nuko twagiye turokoka n'inzira ndende tubicamo njya mbinyuramo ariko uko biri kose turashimira imiryango yagiye itwitaho kugera tubaye abaturi Imana ijye ibaha umugisha reka rero nshimire umuntu wese twabanye nagukangurira kwibuka no kwiyubaka kuba intwari gukomera kwirinda gukomeretsa ndetse no gukomereka umwami Imana naguhire kandi agukomeza igihe cyose tuzaba tukiriho tuzagirana umumaro umwami Imana nabaha umugisha mu izina rya Yesu Kristo amen.